Tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikira televiziyo Rwanda. Uyu ni umwanya w'ikiganiro izingiro ry'ubukungu, ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba tariki ya 19 z'ukwezi kwa 9. Tugiye kuganira ku bigendanye n'ubukungu bw'u Rwanda, ariko by'umwihariko dushingiye ku raporo iherutse gutangazwa n'ikigo cy'igihugu cy'ibarishamari statistike, ivuga ku musaruro mbumbe w'imbere mu gihugu ko wiyongereye ku kigero cy'icyenda n'ibicumi 8%. Ntabwo twinjira muri buri sekiteri cyangwa se muri buri rwego rw'ubukungu, ariko uyu munsi turaza kwibanda cyane ku rwego rw'ubuhinzi. By'umwihariko rero ku ngingo irebana n'ubuhinzi, nuko ubuhinzi bwakomeje kugira uruhare mu kuzamura umusaruro mbumbe ku kigero cya 7%, ariko by'umwihariko turebeye wenda ku ngingo y'uyu munsi tugiye kuba tuganiraho, turarebera hamwe kongera ubwiza bw'ingano y'ibyoherezwa hanze, ariko by'umwihariko ku gihingwa cya kawa, cyane cyane ko aricyo gihingwa gifatiye ubukungu bw'u Rwanda runini, cyane cyane ko iki gihingwa cyinjiriza amadovize menshi igihugu cy'u Rwanda. By'umwihariko rero umusaruro w'urwego rw'ubuhinzi warazamutse ku kigero cya 7%, ariko umusaruro w'ibiribwa bw'imbere mu gihugu cyangwa se ibiribwa bisanzwe umusaruro wazamutse ku 8%, ariko twareba ku bikomoka ku buhinzi byoherezwa hanze byo byaragabanutse kuri munsi ya 6%. Ni ukuvuga ko hajemo ikibazo gikomeye cyane. Uyu munsi rero kumenya byinshi mu byateje iki kibazo, twiyambaje abantu bo baturuka muri NAEB, by'umwihariko tugiye kureba by'umwihariko ku gihingwa cy'ikawa, turebe icyatumye ibi byoherezwa hanze bigabanuka, cyane cyane ko ikawa ari kimwe mu cyatumye iyi mibare igabanuka. Muri studio zacu rero turi kumwe na Alex Nkurunziza, ni umuyobozi ushinzwe ibihingwa gakondo muri NAEB, harimo n'icyo gihingwa cya kawa. Tugaye ikaze bwana Alex. Murakoze. Turimwe kandi na Oreste Baragayahorana, ni umuyobozi wa SEPAR, ni ishyirahamwe ry'abohereza ikawa hanze y'u Rwanda. Tugaye ikaze bwana Oreste. Murakoze cyane. Ngira ngo wenda nk'uko nabivuze mu gutangira, ntago tujya muri raporo ya statistique ngo turebe ubukungu bwose muri rusange, nifuje ko twaganira ku gihingwa cya kawa, cyane cyane ko ari kimwe mu bigize ubukungu bw'igihugu mu kwinjiriza amadovize igihugu. By'umwihariko bwana Alex, ikawa y'u Rwanda wenda sinkubaza icyatumye igabanuka, ariko nabyo turabigarukaho, ubundi ihagaze ite uyu munsi ku isoko mpuzamahanga? Murakoze cyane. Nk'uko tubizi igihingwa cy'ikawa kiri mu bihingwa ngengabukungu bigira uruhare mu kwinjiriza igihugu amafaranga amadovize. Rero ibijyanye n'umusaruro ndetse n'ikawa yohereje mu mahanga ku mwaka w'ingengo y'imari 2023-2024, twabashije kohereza mu mahanga toni 16,500, ndetse zibasha kwinjiza amadovize angana na $78 million z'amadolari. Ibi byagizwemo uruhare n'abahinzi dufite basaga 400,000 bakora ubuhinzi bw'ikawa, baherereye mu bice hafi ya byose byo mu gihugu, kuko ikawa tuyihinga mu turere hafi ya twose 27. Tukaba dufite abantu navuga bari muri urwo ruhererekane nyongeragaciro rw'igihingwa cya kawa, bagizwe nanone n'abatunganye ikawa bagera kuri 313. Dufite inganda mu gihugu cyose zifasha gutunganya ikawa 313, ndetse tukagira mu gihugu cyose ababasha kohereza ikawa mu mahanga basaga 100 bayitunganya bakanayohereza ku isoko mpuzamahanga. Muri make rero ubuhinzi bw'ikawa niko buhagaze, kandi ngira ngo mu minsi yashize twari hano dusobanura bimwe mu ngamba twari dufite mu kongera ubwiza n'ubwinshi, nk'uko ariyo ntego y'ikiganiro. Ngira ngo mwarabibonye ko twateguye amarushanwa agamije gukomeza kumenyekanisha ikawa yacu y'u Rwanda, ndetse ari n'umuryango watuma tubona abandi baguzi bashyashya ndetse batanga igiciro cyo hejuru. Ayo marushanwa nayo akaba yararangiye mu kwezi kwa Nyakanga, ariko abantu babashije gutsinda muri ayo marushanwa ikawa 19 zikaba zarabashije kugurishwa mu cyumweru gishize ku itariki 12 z'ukwezi kwa 9 mu buryo bw'ikoranabuhanga.
tukaba twarabashije ikawa ya mbere kugurishwa ku madorari 71 n'igice n'ibice 8 ku kiro kimwe bikaba ari ubundi buryo bushya na yebu yatangije bwo kugira ngo mu buryo bwo guhanga udushya ariko nanone duhanga udushya kugira ngo twinjire ku masoko tutari dufite ariko nanone dukomeza kumenyekanisha ikawa yacu kugira ngo cya giciro twayiboneragaho dukomeze twayigurishagaho dukomeze kukizamura muri makeya rero ubuhinzi bw'ikawa niko buhagaze wenda turaza kugira umwanya wo kwinjira uburyo amarushanwa yagenze uburyo twabonye abaguzi bashya ese baturutse hehe ingamba dufite nizihe ngira ngo turibuze kubirambura muri iki kiganiro yego urakoze cyane bwana Alex inkuru nziza turaza kubirambura nko kubivuze ariko reka nongere mpe ikaze bwana Oreste baraga barayagahorana ariko mpite nanobaza nkawe ukuriye abohereza ikawa hanze y'u Rwanda iyo bavuze ngo ubwiza ndetse n'ingano murabyumva turabyumva cyane kuko iyo urebye nitwe cyane dusa n'abari hagati yabyo hari tuba turi hagati y'umuguzi tukaba turi na hagati y'umuhinzi wa kawa ubwo rero icyo kintu cyamire tugomba kucyumva cyane tukakigira icyambere kuko icyambere muri make ni ubwinshi bwa kawa kubera ko tuba turi guhangana ku isoko mpuzamahanga n'ibihugu binini nka za Brazil, za Colombia, za Vietnam ni bihugu binini cyane bitunganya umusaruro wa kawa mwinshi natwe tugerageza rero kugira gute kugira umusaruro wisumbuyeho kugira ngo turebe ko twashobora guhangana nabo ku isoko mpuzamahanga mu kigero cyacu n'ubushobozi bwacu tugerageza kongera ubwinshi ariko tutibagiwe n'ubwiza ariko mwuko kongera ubwinshi tugerageza bishoboka ari kurumba nyine habarimo n'imbogamizi tuza kuza gusobanura ubwiza byo ni ibintu twimakaje guhera muri 2021 twamaze kubona ko ikawa yacu nyine atari nyinshi ugereranyije n'ibihugu bindi binini bitunganya umusaruro mwinshi leta yacu ishyiraho gahunda yo gutunganya umusaruro twitaye cyane ku bwiza ariko twavuye mu buryo dusanzwe twari dusanzwe dukoresha ikawa zatunganyirizwaga mu ngo arizo twitaga ikawa ya ordinaire tujya mu ikawa itunganyijwe neza ariyo twita full washed coffee ni muri urwo rwego twafatanyije na leta badutera imbaraga badutera n'inkunga z'ibitekerezo ari nabo bateye inkunga z'ubushobozi dutangira kubaka inganda zitunganya umusaruro wa kawa ariko twongereye ubwiza bwa kawa kugira ngo turusheho guhangana n'izindi kawa ku isoko mpuzamahanga ubu rero tukubwira ubu tuvugana ubu ngubu twari tumaze kugera cyangwa tumaze kugera ku rwego rushimishije ku bwiza bwa kawa ugereranyije mu myaka ya za 2021 kugera muri 2010 guhera 2010 kuzamura kugera ubu tuvugana tumaze kugera ku kigero cyiza cyo kuzamura ubwiza bwa kawa murakoze yego ni Oreste barayagahorana akaba ari umuyobozi wa SEPAR ni ishyirahamwe ry'abohereza ikawa hanze turi kumwe kandi na Alex Nkurunziza ni umuyobozi ushinzwe ibihingwa gakondo harimo n'ikawa mu kigo na YEB turuganira ku ngingo irebana no kongera ubwiza n'ingano by'ikawa y'u Rwanda yoherezwa hanze tukaba twahisemo ingingo nyuma y'uko ikigo cy'u Rwanda gishinzwe abashimibare gishyize hanze imibare ikagaragaza ko harimo ikibazo cy'ibyoherezwa hanze bikomoka ku buhinzi kuko byagabanutse munsi ya 6% ariko muri rusange umusaruro w'urwego rw'ubuhinzi ukaba warazamutse ndetse n'ubukungu bw'igihugu bukaba bwarazamutse ku 9.8%. Muri studio turaza kuba tuganira ariko munyemerere tubanze tugere tujye mu makuru avugwa mu bukungu twerekeza ahubwo mu bijyanye n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka nuko ikigo gishinzwe koroshya ubwikorezi mu muhora wo hagati Central Corridor kigiye kubaka ikigo cy'amahugurwa y'abikorera ndetse bakanatwara imizigo ku cyambo cya Dar es Salaam ni inkuru tugiye kugezwaho na Aime Bote Mushashi ikigo gishinzwe koroshya ubwikorezi bwo ku muhora wo hagati CCTTFA cyasinyanye amasezerano n'ishyirahamwe ry'abatwara imizigo muri Tanzania TAFA mu rwego rwo guteza imbere ubwikorezi bw'imizigo inyuzwe ku cyambo cya Dar es Salaam n'amasezerano arimo ingingo zirebana no gushyiraho uburyo bworohereza abikorera imizigo harimo gukoresha ikoranabuhanga n'ibikoresho bigezweho ikigamijwe ni ukugabanya umwanya w'impfabusa wakoreshwaga ku cyambu cya Dar es Salaam bagenzura imizigo banayipakira intego nyamukuru ni ugukuraho imbogamizi zose zivugwa mu bwikorezi bw'imizigo unyuzwe ku cyambu cya Dar es Salaam
numugambi wagutse w'ikigo gishinzwe koroshya ubwikorezi bwo kumuhora wa hagati Central Corridor wo guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu bikoresha icyambu cya Dar es Salaam. Cyane Eme Bote Mushashi mu nkuru tugezagaho turi mu kiganiro izingiro ry'ubukungu tugarutse muri studio by'umwihariko turi kuganira ku ngingo irebana no kongera ubwiza ndetse n'ingano by'ikabyoreza mu Rwanda byoherezwa hanze y'igihugu tukaba twahisemo ingingo kugira ngo tumenye ikibazo gihari mu bijyanye n'umusaruro nakwita ko utagenze neza mu mwikawa yoherezwa hanze y'igihugu kuko imibare ya statistics igaragaza ko ibyoherezwa hanze byagabanutse munsi ya 6% n'ubwo ubukungu bwazamutse muri rusange muri studio rero turacyari kumwe na Alex Nkurunziza n'umuzi ushinzwe ibihingwa gakondo muri Naebu ndetse na Oreste baragahorana akamubuze wa Separ ishyiramwe ry'aborizi kawa y'u Rwanda hanze y'igihugu by'umwihariko rero ngira ngo tugiye mu mibare nibyo koko biragaragara ko ikawa y'u Rwanda imaze iminsi ihagaze neza ku isoko ndetse n'amadovize koko nk'uko wabisobanuye amadovize ni menshi ndetse n'igamba mwafashe zigamije kongera ubwiza ndetse n'ingano y'ikawa hanze y'igihugu ariko nyemerera bwana Alex nkubaze ibijyanye wenda n'iki kibazo gihari nibindi bamwarakimenye simbizi ariko statistique yavuze ko ibyoherezwa hanze bavuze ikawa ndetse n'icyayi ko habayeho igabanuka bakavuga ko byatewe n'ibintu bitandukanye ngira ngo ayo makuru mwarayamenye yego nibyo umusaruro w'ikawa ntabwo wakomeje kuzamuka nubwo wakomeje gushyira imbaraga mu kwishakira amasoko n'uburyo bwo gutuma ikomeza kumenyekana mu bice bitandukanye by'isi umusaruro rero impamvu utazamuka hari imbogamizi zikirimo ariko nanone zafatiwe ingamba hari kijyanye n'ibiti bishaje ubu ngubu mu Rwanda dufite ibiti bishaje birengeje imyaka 30 ubundi mu buhinzi bw'ikawa igiti kirengeje imyaka 30 cyo kikwiye kurandurwa hagaterwa ikindi gishyashya ubu rero turacyafite imbogamizi y'ibiti bishaje bituma umusaruro wacu udakomeza kwiyongera nk'uko tubishaka ubu dufite hafi 26% y'ibiti birengeje iyo myaka 30 ariko turi muri gahunda yo kugira ngo tubisimbuze ibiti bishyashya ari nayo mpamvu leta y'u Rwanda ifite umushinga wo kurandura ibyo biti bishaje dutera bishyashya binyuze mu mushinga bita PSAC ukorera muri Naeb ukaba uri gukorera mu turere dutatu tw'intara y'Amajyepfo Ruhango Huye na Nyamagabe ariko hakaba ari ni ntara y'uburengerazuba hari mutundi turere dutatu Karongi Nyamasheke na Rusizi aho ngaho rero tukazabasha kurandura mu gihe cy'imyaka 5 hektari zisaga 350 mu buryo bwo kurandura ariko nanone hari irindi kata dukora mu buhinzi bw'ikawa ku biti bigejeje hagati y'imyaka 8-9 mu gukata ku buryo tuzakata hektari zisanga 182 zose hamwe ni hektari 400 tuzabasha gusimbuza muri icyo gihe ibikorwa bikaba byaratangiye birimo gutegura ingemwe gushishikariza abahinzi bafite ibyo biti bishaje kugira ngo babashe guhabwa ibyangombwa bikenewe kugira ngo babisimbuze tukaba twizera ko icyo kintu niturangiza gusimbuza ibyo biti bishaje umusaruro uzazamuka usibye icyo ngicyo kandi harimo gahunda yo gushishikariza abahinzi gukoresha inyongeramusaruro ubusanzwe kubera mikoro twagakwiye kuba dutera ifumbire inshuro ebyiri mu mwaka ariko dutera inshuro imwe kubera ubushobozi ariko turi gushishikariza abahinzi ubu ngubu kuzatera inshuro ebyiri tukaba twatera ifumbire inshuro ebyiri mu mwaka kugira ngo tubashe kuzamura umusaruro usibye iriya fumbire mvaruganda dutera twanashishikariza abahinzi no gutera n'ifumbire y'imborera ikindi ni ugukomeza gufatanya inzego zose zifite aho zihurira n'ubuhinzi bwa kawa harimo ikigo Naeb harimo abagoronome batandukanye dukorana
bo mu nzego zibanze harimo inganda zitunganya umusaruro wa kawa hari n'abahinzi abo bantu bose rero dukwiye gufatanya kugira ngo tubashe guhangana n'ibyo bibazo birimo tukomeze tuzamura umusaruro tubone n'amasoko mashyashya kugira ngo icyo ikawa yadufasha mu kuzamura ubukungu bw'igihugu bukomeze kuzamuka. Yarakoze cyane bwana Alex Nkurunziza. Reka mbaze Oreste ku bijyanye n'ibyo komojo bijyanye n'imbogamizi zirimo harimo ibyo biti bishaje nubwo ikintu cyo tuza kukigaruka mu buryo bwihariye izindi mbogamizi zose arazivuze ese namwe wenda mukorana n'abahinzi muba muri kumwe n'abo bahinzi kuva mu giturage hepfo kugeza no ikawa muyohereje hanze y'igihugu izi nizo mbogamizi zihari zibangamiye iyi gahunda yo kongera umusaruro woherezwa hanze y'igihugu. Murakoze ngira ngo nunganiye mugenzi wanjye. Iyo birebye neza ubona ubuhinzi bwa kahwa abahinga kahwa mbere bari barishyizemo ko ari nk'igihingwa cya leta, ari leta igomba kubashishikariza gukora ikintu guhera kuri iki kugera ku iki ngiki, bakabona ko inkunga yose bagomba ku niho ibyo bagomba gushyira byose mu ikahwa na leta igomba kubibafashamo. Hari igihe cyageze kugira ngo mu myaka ya za 2010-2011 leta yagiraga abagoronome bitwa abatesi mu cyaro baza guhagarikwa baza gusimburwa n'abagoronome b'inganda aho inganda zifite ubushobozi bwo kuza kubafasha mu bwo bukangurambaga bwo gufata igihingwa cya kawa. Byasabye imbaraga rero kugira ngo abantu bigenga cyangwa bikorera baze gufasha leta mu iyo gahunda. Niho rero twavuze ati nta tugomba gufatanya na leta cyane cyane mu nzego zibanze mu turere mu mirenge kugira ngo tuze kurushaho ahari icyuho tuze kunganirana na leta cyane cyane na YEB n'akarere noneho abaturage tugere duhindura imyumvire yabo babone ko bagomba gukora ubuhinzi bwa kawa kinyamwuga. Iyo rero niyo process turimo kugira ngo kawa bayifate nk'uko bafata ibindi bihingwa bisanzwe noneho umusaruro ugende wiyongera. Ariko ibiti bishaje nk'uko yabivuze ni ikibazo dufite gikomeye kuko ikawa baziteye kera ku buryo igihe cyo gusazura kigeze n'igihe cyo kuzikata bakazisimbuza izindi. Ariko mu rwo rugendo inganda zagerageje gukora amapepiniyeri dutanga inge mushyashya kugira ngo aho habaye ikibazo cy'umusaruro ku biti bishaje nibura ibishyashya bigenda bizamuka bigenda bizibicyuho. Ikindi kibazo gikomeye cyatumye umusaruro wenda usa n'upfumukaho gakeya ni ikibazo cy'ihindagurika ry'ikirere. Mu myaka nk'ibiri ishize twagiye tugira izuba mu gihe tutateganyije, izuba rikaba ryinshi kandi hakabaye hagwa imvura. Wenda nk'igihe ikawa zarabije imvura ikagwa icyo gihe hakava izuba noneho rwa ruyange kurya zarabije rwose rukagwa ugasanga nacyo ni ikibazo gikomeye cy'ihindagurika ry'ikirere. Ariko nk'uko umuyobozi abivuze iyo ibyo bibazo byabaye byose tugomba gushaka kudukorera hamwe yaba inzego zikorera ku giti cyabo haba na leta kugira ngo turusheho kuzamura umusaruro wongere usubireho nk'uko kera wahoze. Murakoze. Yego ngira ngo ubwo hatangazaga ngo ministeri ishinzwe igenamigambi ndetse n'imari batangaza ibijyanye n'ubukungu bw'igihugu uko buhagaze bari kumwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe abarushamibare, kimwe mu byo batangaje byatumye uyu musaruro woherezwa hanze y'igihugu abanuka cyane cyane ku birebana n'ikawa ndetse ikariyo turi kuganiraho uyu munsi, bavuze ko ibi biti bishaje ari kimwe nka factory yatumye uyu musaruro ugabanuka. Ariko abantu baribaza ibiti uvuze n'imyaka myinshi bimaze, ubundi igiti iyo gishaje kugira ngo gisimbuzwe bisaba igihe kingana iki kugira kibe cyatangira gutanga umusaruro? Murakoze. Igiti gishyashya iyo gitewe kugira ngo gitangire gutanga umusaruro ubu ngubu bisigaye bifata hagati y'umwaka umwe n'igice n'imyaka ibiri, kubera ko dufite ubwoko bushya bw'ikawa twita RABC15 itangira kwera nyuma y'amezi 18, ariko umusaruro mwinshi uza ku mwaka wa gatatu n'umwaka wa kane. Umwaka wa kabiri n'uwa gatatu aba ari umusaruro ukiri mukeya cyane, utangira kwiyongera hagati y'umwaka wa kane n'umwaka wa gatanu. Rero
muri ya gahunda nababwiye dufite yo gusimbuza ibiti bishaje ibiti bishyashya ubu ngubu turi gukoresha ubwo bwoko bw'ikawa nibwo bwonyine turi gukoresha n'ingemwe ziri gutegurwa turi gukoresha ubwo bwoko bwa Arabs 15 kugira ngo umuhinzi bizamufata igihe gitoya kuba yatangiye gusarura kubera ko yabitemye cyangwa yakirimbuye abakeneye ikindi giti kimuha umusaruro vuba kugira ngo turabizi ko abahinzi benshi ikawa ni isoko y'ubukungu bwabo rero iyo variété niyo turi gukoresha kugira ngo tubashe gusimbuza ibyo biti bishaje byose reka mite nsaba Oreste nawe agira icyo bitubwiraho urumva ko leta binyuze mu kigo na YEB ari nacyo gishinzwe nyine igihingwa cy'akawa urumva ko bafite imigambi myiza ese namwe muri sector yo kohereza ikawa hanze iyo gahunda yabagezeho mwatangiye ko kujya mu mirima gusimbuza ibyo biti bishaje biri guteza ikibazo cy'umusaruro muke ngira ngo nunze mu byo mugenzi wanjye amaze kuvuga mbere na mbere iyo usobanuriye umuturage cyangwa ukamwereka cyane cyane kuri experience dufite aho twagiye dukora igerageza ryo gusazura mbere yuko na gahunda ya leta iza mu iminsi cyane cyane kuba ikomatanyije ahantu hanini iyo werekaga abaturage cyangwa abahinzi ukamwereka umurimo wasazuwe aho umuturage yabaga yemeye gusazura wahita kubona ko harimo itandukanyirizo wenda yahombaga iyo myaka ibiri nk'uko abivuze ariko umwaka wa gatatu yatangira gusarura nk'inshuro enye zitandukanye n'ibyo yasaruraga mbere ku buryo harimo umusaruro mwiza cyane igisigaye ni ugushishikariza abahinzi kugira ngo babyumve neza babigire ibyabo kuko impact iri positive yo irimo nk'uko rero warumbaje ikibazo twebwe inganda icyo twimakaje mbere ni ukongera umusaruro wa kawa gahunda ya leta turi kumwe nayo ijana ku ijana kuko iyo abahinzi bacu bateye imbere natwe tuba duteye imbere n'igihugu muri rusange ku buryo tuzafatikanya byose nk'uko dusanzwe dufatikanya muri gahunda zose zo kuzamura umusaruro wa kawa n'igihingwa cya kawa muri rusange ku buryo twumva ko imbaraga niziba zihari n'ubushobozi bukaboneka byose tuzabifatikanya kuko ibi byose turi kuvuga byose bisaba ubushobozi ariko mbere na mbere ubushobozi ni ukuvuga ko ubushobozi bwari bwinshi uko gusazura bisaba ubushobozi bw'amafaranga ubwo ni ishoramari bisaba kujya muri sensibilisation mu bahinzi hari naho ugera bakakubwira ati twebwe imbaraga zacu ni nkeya kuko iyo ubirebye usanga abahinzi benshi bari mu myaka yigiye hejuru bakakubwira ati twebwe ibyiza numba twemeye no gusazura muzajya mubidukorera bigasaba ko dushyiraho medevu yo kubakorera ibyo byo gusazura ariko ikigaragara cyo twebwe inganda turi tayari ijana ku ijana kuko dushaka iterambere ry'ubuhinzi yego bwana Alex ndagira ngo ugire icyo uvuga ku bijyanye n'ibiri kwandikwa mu binyamakuru mpuzamahanga bari kuvuga ko ikawa ya Afurika iri kubona amafaranga menshi ku isoko mpuzamahanga bagatanga urugero rw'abafite umusaruro mwinshi bakavuga Ethiopia ndetse na Uganda ko bari kungukira mu biciro biri kuzamuka ku isoko mpuzamahanga bitewe n'ibibazo by'ubuhinzi bwa kawa byabaye bibi cyane mu bihugu bimwe na bimwe Oreste yabikomojeho birimo Brazil, Vietnam ndetse na Colombia umusaruro wabo wabaye nk'aho ugabanuka ntabwo nzi ibibazo bagize nabo ariko ibihugu bya Afurika bikaba biri kugenda byungukira muri ibyo bibazo ibyo bihugu bifite ibihugu biri kunguka ndi kuvuga Ethiopia ndetse na Uganda hari raporo nahoze nsoma nagira ngo mbaze nkamwe nk'u Rwanda muratekereza iki kuba wenda kuko bavuga ko bishobora kuza ibice bishobora kuzakomeza kuzamuka mu myaka itatu iri imbere duhereye muri mwaka turimo muratekereza iki ko u Rwanda narwo rutakungukira cyangwa se rutafatirana icyo cyuho kiri mu bihugu bya Brazil, Vietnam ndetse na Colombia ikaba irwana yo ikaba yakomeza gucuruza kuri isoko mpuzamahanga amadovize akaba menshi cyane cyane ko n'ibiciro biri kuzamuka murakoze cyane ikawa yacu ni nziza cyane wenda singiye kwigereranya n'iya Uganda na Ethiopia ariko ikawa yacu ni nziza ndetse si ni ku rwego rwa Afurika gusa ni ku rwego mpuzamahanga kandi intego yacu nk'u Rwanda ni ugukomeza kuzamura ubwiza nk'uko mugenzi wacu yabivuze mu bijyanye n'ubwiza cyangwa ubwinshi
ikawa duhinga biragoye ko ku bwinshi twagera ku rugero rwa Ethiopia cyangwa Uganda ariko ku bwiza twanarengaho bari kure cyane kubera ko ikawa yacu ni nziza cyane ndetse byahamijwe n'iri rushanwa tuvuyemo bigaragaza ko ikawa yacu ifite potential irenze cyane gahunda dufite no gukomeza kuzamura ubwiza wenda bitari bibiri soko muri iyi myaka ingahe niyo ntego yacu nk'igihugu gukomeza kuzamura ubwiza kandi ubwiza ntago tubuhera mu kuyitegura cyangwa kuyitunganya n'ubwiza butangira turi gukora pepiniere turi gutegura ingemwe zo guhinga tugakomeza mu murima kwita ku ikawa turwanya indwara n'ibyonyi tugakomeza mu kuyitunganya ndetse n'uburyo tuyitwara tuyijyanye ku isoko mpuzamahanga iyo niyo ntego yacu yo gukomeza kuzamura ubwiza bw'ikawa ariko duhereye ku ruhererekane nyongeragaciro rw'igihingwa cya kawa gutangira mu gutegura ingemwe kugeza ikawa tuyigejeje ku isoko rero ibyo ngibyo byatweretse ko iyo dukomeje kuzamura ubwiza bwacu bw'ikawa yacu ibiciro bikomeza byiyongera ku mwaka uje n'ukuje rero iyo niyo ntego yacu tuzakomeza duhangane ku isoko ariko duhanganisha ubwiza ndetse aho bishoboka dukomeze guhanganisha n'ubwinshi ubwinshi twababwiye ingamba dufite ndetse turifuza ko muri iyi myaka itanu iri imbere tuzakomeza kuzamura ubwinshi ariko dukomeza kubungabunga ubwiza bwacu kugira ngo tubashe twabonye isoko ubundi ry'ikawa ikigurishwa cyane n'ubwiza niyo mpamvu bitandukanye n'ibindi bihingwa kugira ngo umuguzi w'ikawa kugurire arabanza akayisogongera akumva uburyohe bwayo mbere y'uko ayigura bitandukanye rero n'ibindi bihingwa ntabwo ikawa ifite umwihariko ubwiza nibwo bugurisha ikawa yawe rero niyo ntego yacu gukomeza kuzamura ubwiza kugira ngo tubashe gukomeza guhangana ku isoko kurikije ibyo usobanuye ndumva muri gushyira imbaraga cyane mu bwiza ubwinshi bukaba bwasigara inyuma nibyo oya kubera ko turi kubitwara na byombi nababwiye ingamba dufite mu kugira ngo abaturage bakomeze babone abahinzi b'ikawa bakomeze babone inyongeramusaruro ndetse duhangane n'imihindagurikire y'ikirere nabyo biri mu bintu bituma tutabona umusaruro mwinshi ndetse n'ibi biti bishaje turi gusimbuza ibyo byose bigamije kongera ubwinshi ariko nanone n'ubwiza mu ruhererekane rwose nyongeragaciro rw'igihingwa cya kawa yego bwana Oreste ibyo Alex asobanuye uremeranya nawe ko ari ugushyira imbaraga mu kongera ubwiza cyane cyane ngo ikawa abayigura bareba ubwiza babanza gusogongera aho ngaho ntabwo mushaka kuba mwashyira imbaraga mu bwiza ubwinshi bwo mukabwibagirwa oya nk'uko twatangiye tubivuga ubwiza n'ubwinshi biragendana ubwiza bwo twabitangiye kera nk'uko nabivuze twabitangiye mu myaka ya bibiri kuva twatangira gushora imari mu nganda zitunganya imisaruro ya kawa mu cyaro ibyo tubimaze bigira umva inganda zimaze imyaka 20 hafi n'itanu ubwiza twarabutangiye ku buryo twari tugeze ku kigero gishimishije ku buryo icyo duteganya ni ugukomeza kongera ubwo bwiza bwa kawa nk'uko twabitangiye tubimaze imyaka 25 dukoresha amarushanwa nk'uko yabivugaga kugira ngo abantu bapiganwe ku bwiza bw'ikawa kandi ku bwiza bw'ikawa bwiyongera ni nako n'igiciro cya kawa cyiyongera tugiye rero ku bwinshi nk'uko muri kubikomozaho ubwinshi byo niyo priorite cyane cyane twebwe abikorera ku giti cyacu kuko turabizi neza ko mu bwinshi ariho umuntu abonera inyungu cyane cyane ku muhinzi natwe twohereza ikawa mu mahanga tukanayitunganya ubwinshi nibyo twimakaje ku buryo ngira ngo twari kuza kubikomozaho kuva muri 2015 inganda zakoze ishoramari rifatika mu bwinshi bwa kawa iyo ubirebye ubona mu Rwanda abikorera ku giti cyacu twarateguraga ingemwe zigera nko kuri 10 million buri mwaka ibyo byose twabaga tugira ngo ikawa tuyongere ubwinshi tuve ku 15,000 by'amatoni ku mwaka tugere ku 20 dukomeze ku buryo mu rwego rufatika wenda ntanze urugero rufatika hari amakampani yaragize ku rwego rwo kujya mu turere tutabamo ikawa agakora pepiniyeri yamara gukora pepiniyeri agashishikariza abaturage
gutera igihingwa cya kahwa agafatikanya na NAEB agafatikanya n'akarere bagiye gukoreramo. Urumva iyo bigezaho umushoramari ajya guhanga bushya igihingwa cya kahwa mu karere runaka biba bigaragaza ko abikorera ibyo kongera ubwiza ubwinshi bwa kahwa tubyumva neza kandi tukabyumva kimwe na leta ariko tukaba dukeneye support ya leta cyane kuko abantu twikorera ku giti cyacu ntabwo washora umushinga wo guhinga igihingwa cya kahwa wenyine nta support ihari ngo bishoboke ariko igihari cyo haba leta haba abikorera ku giti cyabo twese objective principale yacu no kongera ubwiza ubwinshi bwa kawa. Bwana Oreste iyo uvuze ngo support ya leta ni iyi support mukeneye kuko support ni ikintu kinini ni support ushaka kuvuga leta yabafasha kugira ngo mukomeze mwongere ubwo bwinshi ni iyihe mukeneye ngira ngo support ya mbere dukeneye ni mobilisation mu baturage mobilisation mu bahinzi kuko iyo tugiye twenyine turi abantu bikorera ku giti cyacu nta mobilisation y'inzego zibanze birasaba ko dukorana imbaraga dushyiramo n'inzego zibanze zishyiramo izo mbaraga ijana ku ijana numba nkorera mu murenge runaka gitifu w'umurenge tukaba tubyumva kimwe abasedu bakagari byose tukaba tubyumva kimwe abahagarariye abahinzi tukabyumva kimwe icyo ni kimwe icya kabiri ni ugushyiraho yubirebyo no gushyiraho policy cyangwa amategeko arengera abashoramari mu gihingwa cya kawa kugira ngo ibyo bashoyemo bigendere ku murongo nk'uko tuba twabiteganyije kugira ngo ari umuhinzi azabyungukiremo n'umushoramari washoyemo abyungukiremo yego wenda turongera tugaruke kuri izi mbogamizi n'uburyo twazikemura ndibutsa abadukurikiye ko turi mu kiganiro izingiro ry'ubukungu tukaba turi kumwe na Alex Nkurunziza n'umuyobozi ushinzwe ibihingwa gakondo harimo n'ikawa waturutse mu kigo cy'u Rwanda gishinzwe guteza imbere ibyoherezwa hanze na YEB turi kumwe kandi na Oreste Baragahorana n'umuyobozi wa SEPAR akaba ari ishyirahamwe ry'abohereza ikawa hanze y'u Rwanda tukaba turi kuganira ku bijyanye n'ubukungu bw'u Rwanda ariko by'umwihariko mu ishami ry'ubuhinzi ubuhinzi bwarazamutse ku kigero cya 4% ndetse n'umusaruro w'ibiribwa urazamuka 8% ariko wareba ku musaruro w'ibyoherezwa hanze bikomoka ku buhinzi waragabanutse munsi ya 6% akaba ari ikibazo turi kugenda tugarukaho tureba icyo dukwiye gukora nk'u Rwanda kugira ngo aya madovize yinjira mu gihugu aturutse mu ikawa mu cyayi n'ibindi byoherezwa hanze abe yakwiyongera ariko reka tugaruke ku ikawa by'umwihariko kuko uyu munsi ariyo twahisemo kuganira ndangira ngo twinjire noneho mu bijyanye n'ubukangurambaga muri gukora kugira ngo iyi kawa y'u Rwanda nyine ikomeze igere ku isoko mpuzamahanga ifite izina rikomeye ndetse kandi ari nako umuntu ayikundisha abantu hari amarushanwa numvishe yabayeho yitwa Best of Rwanda ndetse kandi hari ibyo nunawoze nsoma amanyamakuru mu minsi yashize byiswe cyamunara yacurujwe mu buryo bw'ikoranabuhanga online occasion ndagira ngo ibi byombi ubihuze hari ngo ni kawa yacurujwe amafaranga menshi cyane arenga ibihumbi 100 nibyo nibyo tusobanurire ibi byo bimbize bite mu rwego rwo guhanga udushya bigamije kuzamura ibiciro tugurisha ikawa ndetse no gukomeza kumenyekanisha ikawa yacu ku baguzi batandukanye mu bice hafi ya byose by'isi ikigo cyatekereje ku marushanwa twise Best of Rwanda akaba yari amarushanwa yaragamije gukomeza kumenyekanisha iyo kawa yacu ayo marushanwa rero twayatangiye mu kwezi kwa gatandatu dusoza ayo marushanwa mu kwezi kwa 7 rero ayo marushanwa yaragamije gukomeza kwereka isi icyo u Rwanda rufite mu bijyanye n'ubuhinzi bwa kawa inganda nk'uko nababwiye 313 twarazikanguriye kugira ngo zibashe kuzana sample zijya mu irushanwa twakiriye sample zigera kuri 297 mu marushanwa rero twagizwe ibice bibiri by'ingenzi hari amarushanwa ku rwego rw'igihugu n'amarushanwa mpuzamahanga amarushanwa ku rwego rw'igihugu
twayakoresheje dukoresheje abasogongeze imbere mu gihugu bagera ku munani ariko bari bakuriwe nuwo tukunze kwita head judge cyangwa umuyobozi w'irushanwa w'umunyamerika izo kawa 297 zatangiye gusogongerwa nabo basogongezi hanyuma icyiciro cya mbere habasha gusigaramo sample 123 ku rwego rw'igihugu rero twongera muri za kawa zatsinda 123 zirongera zirasogongerwa n'aba basogongezi b'imbere mu gihugu hasigara ikawa 40 izo nero nizo zabashe kujya ku cyiciro cy'ikawa mpuzamahanga ari naho twakiriye abasogongezi noneho mpuzamahanga bari bavuye mu bice bitandukanye by'isi arabavuye mu Bushinwa arabavuye mu Buyapani muri Korea muri Amerika n'ibice bitandukanye by'isi kwari dufite abasogongezi 11 mpuzamahanga abangaba rero niyo basogongeye izo kawa 40 zari zimaze kugera kuri icyo cyiciro hanyuma icyiciro cya mbere hasigara ikawa 25 zirongera zirasogongerwa nabo basogongeze impuzamahanga hasigara ikawa 19 izo kawa 19 nizo zabashije gutsinda muri Best of Rwanda izo kawa rero zimaze gutsinda hakurikiyeho kumenyekanisha abaguzi ku baguzi batandukanye bo ku isi twabohereje izo sample barazisogongera bagira umwanya wo kuzumva hanyuma ku itariki 12 z'uko kwezi kwa 9 habaho cyamunara yo kuzigurisha iyo cyamunara rero kubera ukuntu twari kwashyize imbaraga mu kuyimenyekanisha abaguzi bagera kuri 66 bariyandikishije hanyuma bajya mu cyamunara bapiganirwa za kawa muri izo ngizo ikawa 18 muri 19 zose zaraguzwe ari naho iya mbere yaguzwe ku madorari 71.8 ku kiro kimwe bisaga hafi 95,000 by'amanyarwanda n'izindi zose zaraguzwe impunza ndengo cyangwa average kuri izo kawa 18 zaguzwe na amadorari 28.7 bisobanuye rero ko abaguzi batandukanye babonye ubwiza bw'ikawa yacu barayipiganirwa hari ikawa imwe wasangaga iri gupiganirwa inshuro 70 ni ukuvuga ngo umwe yashyiragaho amadolari undi akagenda amuzamura kugeza igihe twari twihaye kirangiye uwatanze menshi akayegukana muri make rero ayo marushanwa yarabaye ariko icyo twayungukiyemo cyagaragaye nuko ikawa yacu ifite ubwiza buhambaye ari nayo mpamvu yahawe kariya kayabo icya kabiri twabonye nuko ikawa yacu yatangiye kujya mu bindi bice by'isi ubundi twari dusanzwe ducuruza muri Amerika ya ruguru ubwo ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indi muri Canada n'Uburayi ariko ubu twatangiye kubona abaguzi bo mu bindi bice by'ibihugu biri kugira ubukungu buzamuka cyane nka Saudi Arabia Korea, China abo nibo biganje 70% y'izikawa twacuruje mu cyamunara zaguzwe n'abantu bakomoka muri ibyo bihugu abo ni abantu rero bafite ubukungu buri kwihuta cyane icya kabiri bafite umuco wo kunywa ikawa ubwo rero ni ikindi gice twinjiyemo cyo kugira abandi baguzi bashyashya biyongera kutwari mu bo twari dufite byumvikane neza twebwe tuzagumana abaguzi basanzwe twari dufite ariko nabo bashyashya tuzabakira tubaha ikawa nziza y'igihugu dufite yego ukomeje ku kintu nayashaka kubaza Oreste avuze wenda nka target market cyangwa se isoko bareba bashaka gucuruzaho avuze Amerika basanzwe bacuruza muri Amerika mu Burayi ndetse akomeje ko ari isoko rishya bari gutagetingaho ndashaka kubaza ubundi mwebwe ikawa mucuruza muhe bihugu mukiriya wanyu ninde kugeza umunsi wa none aho muvuga muti twohereje ikawa kandi tubonye ko tukuyemo amafaranga afatika ngira ngo nkuko mugenzi wanjye bivuze igihe tugezemo yagiye akomuza ku bwiza bwa kawa uko byagenda kose rero ubwiza bwa kawa bugomba kugendana n'igiciro cyiza niba twarashyizemo imbaraga mu myaka yashize kugira ngo ubwiza bwa kawa tubuzamure tubushyire hejuru
tugomba no kugira amafaranga agendanye na bwa bwiza bwa kawa twakoze. Twakoze investment nkuko mwabivugaga nyinshi mu gushora mu bwiza bwa kawa. Ubu twari tugeze ku ikawa tuyishyira ku rwego rwo hejuru mu bwiza, ahasigaye tukongera ubwinshi bigendanye no gucuruza ikawa ku giciro cyo hejuru. Niyo ni nkayo tageti dufite kuzamura ubwinshi no kuzamura igiciro cy'akawa. Nkuko rwo mwari mubikomojeho urebye isoko twari dufite rijya ikawa nyinshi ni isoko ry'Iburayi. Hagakurikiraho isoko rya Amerika. Noneho isoko rya Aziya rikaza ku mwanya wa gatatu. Ariko nkuko mugenzi wanjye yabivuze, tageti dufite cyane ni ubu ngubu ni umugabane waziya, kubera ko urebye generasiyo bafite y'abantu bakiri batoya nabo mu minsi bafite umuco wo kunywa ikawa ugereranyije no mu minsi yatambutse, ku buryo ubu amaso turi kwerekeza mu Barabu, tukerekeza n'amaso cyane no mu Bushinwa, kubera ko Ubushinwa biragaragara ko bafite abaturage benshi kandi abaturage baho batangiye kunywa ikawa bava ku cyayi rimwe na rimwe bajya ku ikawa cyane n'ibindi bintu basanzwe banywa. Kuryo urebye statistique y'ikawa y'u Rwanda yagurishwaga mu Bushinwa mu myaka 5 ishize, ukareba nyuma ya 2 ikawa yagurishwa mu Bushinwa yagiye yiyongera cyane ku buryo yikubye inshuro zirenze 5. Yego. Ariko ubusanzwe nkuko warumbajije ikawa nyinshi tuyohereza ku mugabane w'i Burayi, kubera ko i Burayi ari nkaho hari centre y'ubucuruzi, hari zigerayo zikajya mu yindi migabane ariko zabanje guca ku mugabane w'i Burayi. Yego. Eka mbaze Alexis tusoza ndaguha umunota umwe wonyine. Niki dusabwa ndavuga abadukurikiye bari mu rwego rw'ubuhinzi bwa kawa, niki basabwa kongera kugira ngo ubwiza n'iyongano by'ikawa yorezwe hanze y'u Rwanda yiyongere cyane kurushaho mu munota umwe? Murakoze cyane. Ndabikubira ku bafatanyabikorwa dukorana, hari abahinzi, hari inganda n'abohereza ikawa mu mahanga, ndetse n'inzego za leta zirimo cyane cyane inzego z'ibanze abagronome. Ni ugufatanya twese, ni ugufatanya kugira ngo dufashe abahinzi cyane cyane mu bijyanye no gusazura ndetse no kurimbura ibiti bishaje, gutera inyongeramusaruro, abazitunganya bo ni ukuzitunganya neza bakurikiza amabwiriza atandukanye tubaha, kugira ngo ikawa ivuyemo ibifite ubwiza butangaje bushobora gutuma tubona igiciro cyiza. Oreste, mu magambo make cyane ashoboka, niki musabwa nk'amwe muhereza ikawa hanze, niki mubona cyakora kugira ngo ubwiza n'ingano byongere hanyuma amadovize yinjira mu gihugu abe menshi? Icyambere nsaba nicyo ndasaba abahinzi nibagerageze ubuhinzi bwa kawa bufate nk'ibindi bihingwa babona ko bizabagirira akamaro, bazane ikawa ku ruganda bareke guca mu bamamyi, kuko abamamyi nibo ba mbere batuvangira muri business dukora, bigatuma ubwiza bwa kawa butaba nk'uko twabishakaga, byose bikaza kwa fikitara cya giciro twavugaga. Turonya tugasaba n'inzego z'ibanze cyane cyane akarere kugira ngo badufashe mu ibyo byose, dukorere hamwe ahasigaye duteze igihingwa cyacu cya kawa imbere. Yego, tugeze ku musozo, ariko ikiganiro z'ingiro ry'ubukungu ntabwo turagisoza kuko tugiye kujya mu kandi gace twahariye inkuru y'umunsi. Ariko mbere yo kugira ngo twinjire mu gace twahariye inkuru y'umunsi, munyemere nshimire cyane abatumirwa bacu bo kuri uyu mugoroba. Ni Alexis Nkurunziza, umuyobozi ushinzwe ibihingwa gakondo harimo n'ikawa mu kigo cy'u Rwanda gishinzwe guteza imbere ibyoherezwa hanze y'igihugu bikomoka ku buhinzi NAEB. Turabashimiye bwana Alexis kwitabira. Murakoze Placide. Ndashimira cyane kandi na bwana Oreste Baragahorana, umuyobozi wa SEPAR n'iryashyirahamwe ryabohereza ikawa hanze y'u Rwanda. Turabashimiye bwana Oreste kwitabira. Murakoze namwe. Ikiganiro z'ingiro ry'ubukungu rero kigiye gukomereza mu gice twahariye inkuru y'umunsi. Nkuko twavugaga, ubukungu bw'u Rwanda kubwiyongereye mu ruhande cyangwa se mu gice cy'inganda, inganda zazamutse kugira cya 15%. Ibikorwa by'ubwubatsi nabyo byazamutse kugira cya 18%. Mu kumenya rero iterambere ry'inganda aho rigeze muri iki gihe, twasuye uruganda rwitwa Madras Materials rukora ibikoresho by'ubwubatsi cyane cyane ibikoresho byo gusakara. Ni uruganda ruherereye ku Ruyenzi mu karere ka Kamonyi, maze tugana Jean Pierre Gashema, umwe mu bayobozi b'uru ruganda, atangira atubwira amateka yarwo. Nyuma yo kumva Gashema, turaza kandi kumva ubutumwa bw'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro, Rwanda Revenue Authority. Hanyuma ikiganiro z'ingiro ry'ubukungu naho ubutaha kwa kane ku isaha ya 3 z'ijoro. Mukomeze mugire umugoroba mwiza. Njye ndi Placide Ngirishuti.
itatu bivuze ko rimaze imyaka 11 rukora twatangiye dukorera Kicukiro tuza kwimukira hano mu karere ka Kamonyi mu cyanya cy'inganda twamaze umwaka umwe tuhakorera mu nyubako nshya yagutse ijyanye n'ibikorwa byagutse tumaze kugeraho uruganda rwatangiye mu by'ukuri dukora produit imwe gusa yari umabati yari galvanize umusambi ariko uko uruganda rwagiye rukura ubu tugeze kuri produit 11 nk'uko twagiye tuzibona mu ruganda produit 11 zo tugezeho bigaragaza ko uruganda rwagiye rukura umunsi ku wundi ku isoko duhagaze neza kubera ko iyo waguka muri product uzongera nuko ziba zifite abazigusaba demand rero ku isoko imari yacu imabati dukora arakunzwe n'ibindi bijyanye nayo birakunzwe cyane ku buryo bisaba ko buri munsi twongeramo ibindi bijyanye n'uko isoko ribidusaba nibyo koko inganda ni nyinshi ariko icyo abantu bagura bagura serivisi bakagura ibintu byujuje ubuziranenge ikindi kandi bakagura ikintu kitabaguye kukigeraho ibyo byose rero uruganda rwacu rurabyujuje Madras Materials rero yagize uruhare cyane cyane muri sekiteri y'ubwubatsi hano mu Rwanda kuko iyo ushinze uruganda icya mbere rutanga akazi ku rubyiruko ku bantu bagiye batandukanye bashobora gutunga imiryango yabo biturutse ku ishoramari ikindi kiyongeraho ni uko iyo ugira uruhare mu iterambere ry'igihugu ni ibintu biba bigira urumaro abantu benshi muri rusange cyane ko ubu ngubu produit abantu batajya kuzishaka hanze y'igihugu ubu ngubu ibijyanye no n'ubwubatsi cyane cyane domaine turimo ijyanye no gusakara roofing abantu basigaye babibonera bugufi ntabwo bakigombera kujya kure cyane imbogamizi ntizibura ariko abantu bagenda barwana nazo umunsi ku wundi cyane cyane ko ubushake bwa politiki buba buhari igihugu cyacu n'igihugu gifasha abashoramari ni igihugu kigira uruhare mu iterambere rya buri wese ariko ibibazo ntibigenda bibura ikibazo gikunze kuboneka ni ikibazo cy'agaciro k'ifaranga amadolari azamuka buri munsi rimwe na rimwe ukaba warangura ugacuruza wibwira ko wunguka ariko iyo ukuyemo wasubira ku isoko ko turangura mu madolari ukaba utabasha wenda kongera kurangura nk'ibyo waranguraga iyo ni challenge ikomeye ko idolari rizamuka buri munsi biteza ikibazo ku bashoramari ikindi cya kabiri ni uko abo turangurira ni abantu tugirana amasezerano mu buryo atari ngombwa ko muba mwabonanye rimwe na rimwe hari igihe ibyo akohereje bishobora kudahura mu by'ukuri n'ibyo wowe wari wamusabye icyo gihe rero urumva umwanya bitwara kugira ibyo bibazo bikemuke